ushizeho nka kapiteni wa APR nta wundi wari warabikoze ni ibintu wakira gute? Ni ibintu nishimira n'abagenzi banjye n'abayobozi n'abafana muri rusange, ni ibintu by'agaciro, ni ibintu by'agaciro buri muntu wese yakwishima. Ndashaka kuvuga ku giti cyawe kubizamura byombi bitatu, ubwa mbere Heroes Cup, ubwa kabiri Peace Cup, ubwa gatatu shampiyona, amateka ushyizeho nka niyo mugabo Claude. Mbere na mbere ndabanza nshimira Imana yuko Imana yaradufashije, yaramfashije imikino yose, hariyo twitwayemo nabi, hari niyo twitwayemo neza, ariko kuri ngiye ku giti cyanjye ndishimye cyane, kiri kundenge mu mutima, ariko ndishimye ngiye na famille yanjye n'abakunzi ba APR n'abayobozi bose barishimye. Reka tukugarukeho nanone, uri muri Rwanda Premier League Award nk'umukinnyi witwaye neza, ariko nanone consistency haba muri equipe nationale haba muri club yawe, kutagira umukino n'umwe usiba, kandi niyo wakinnye ukagerageza kwitwara neza, ndagira ngo ugire message ugenera abandi bakinnyi bagenzi bawe. Doke ubigenza ute? Ibanga niri guhora uri wa wundi abantu babona kandi bakabona umusaruro. Ibanga narindi gukora tize n'Imana ikakwinjiza kuko nagahinge ba wishoboje, n'Imana yo mwijeba yamfasha. Icyo nakubwira ko abo abakinnyi bose baba baratoranyijwe bose ni beza, bacyanye bose ni beza, kuko ntago bajya kugutora nkurikije ukuntu utaritwaye neza. Nabonye ko akaguru ka Kirema kabanje imbere y'akabatara, njye nabonye ari Kirema wagitsinze kira gitego. Hanyuma tugaruka none wowe nka Ramadhan, hari byinshi hari byabaye mu mwaka nyabona mwaka wabaye bikomeye, yaba mu itangazamakuru, yaba mu bakinnyi, yaba mu bayobozi, yaba mu bafana bagiye batangaza cyane bikomeye. Harimo nawe aho waje wenda kwa wagana kinyamupira, ariko n'umukinnyi twa muri kimuza kurangira akubwira yuko mbikuye ku mutima kwanza ugashaka umwanya, ariko birangiye noneho ibyo amubwiraga bese bikunda anyifuriza ibyiza iyo bitagenze neza, arabimvuga ntabwo nigeze mwibasira cyangwa se mvuge ndamushimira mbikuye ku mutima kuko aba yaje kunshyikira, yafite umwanya arazanye atawufite n'aho ari mbizi neza yuko ari kunshyikira. Yameshoniza amazina y'abakinnyi wenda runaka. Utashye wababaye cyane watsinzwe, niki kikugarura muri mood? Ikintu kingarura muri mood wanje mu kipe y'igihugu hanze y'u Rwanda udafaniye kipe Arsenal, mu Bwongereza muri Arsenal, Espagne ari ikipe nziza. Rayon Sport ni ikipe ufata gute? Ngewe ni akawunga, ikipe ikomeye, ikipe y'Abanyarwanda, ikipe abantu bakunda ari benshi, gusa navuga ko ntabwo byabagere. urakoze cyane. So bamwita Gilbert Mugisha barafenda. Gilbert bimeze bite? Namahoro, ndashima Imana. So ni minota 90 irangiye imbere y'ikipe ya Musanze, murayitsinze, ariko by'umwihariko ejo bundi mwana twaye igikombe cya shampiyona, nubwo mwagikonfirmye kuri uyu munsi. Mbere na mbere ni igikombe mwakire gute muri APR? Mbere na mbere ndabanza nshima Imana, cya kabiri ni igikombe twishimiye, ni mu rugo buri munsi dutwara ibikombe, turabishima Imana. So uyu mwaka harimo challenge, ikipe ya Sport mwarakubanye bihagije, ubona ari iki muyirushije muri uyu mwaka kugira ngo muyitware igikombe? Navuga yuko twagize consistency muri phase retour, tubasha guhatana, tubasha kuba twatwara igikombe, turabishima Imana. So ni ikipe ya APR yaranzwe no uyu mwaka mu ntangiriro zayo itarahojejeho, ariko ubona ko season irangiye APR ari ikipe ifite consistency. Niki kibateye imbaraga mu mikino ya nyuma? Hari igihe season itangira imeze nabi, ariko ntago bareba usoze, ntago bareba utangira. Ushobora gutangira ugatangira nabi, ariko at the end ugasanga ni wowe uri imbere. Icyo nifuzaga kukubaza, Darkonovic atandukaniye na Ndori umufite uyu munsi, kubera ko Ndori biragaragara yuko n'imikinire systeme doje abafana b'ikipe APR bariramataga buri munsi bavuga bati umukino ntitubona, APR ntitsinda 2-3, ariko uyu munsi muri no gutsinda aggregate y'ibitego byinshi. Ibanga ni irihe ku mutoza Ndori? Yaba ari coach Darkonovic, yaba ari Ndori, ni abatoza beza, bose ni abatoza beza. Hari ibyo Darkonovic yaduhaye, hari n'ibyo Ndori yaje akongeramo. Urumva uko buri umwe wese agenda guha ibyiza, ariko ndakeka bose bari abatoza beza. Gilbert, wenda dusoza ntabwo nshaka kugutindana, hari amakuru avugwa yuko ushobora kuba wakerekeza hanze y'u Rwanda muri amwe mu ekipe arimo gutekerezaho, urabivugaho iki? Hamwe n'Imana no gukora cyane no gusenga, ndizera yuko mu minsi iri imbere bishobora gukunda kabisa, mukaba mwambona nanjye nasohotse mu Rwanda
Imana nibishaka. Jebe reka tugushimire cyane. Murakoze cyane Imana ibamugisha. Asante. Whenever you reach APR, you just know you must win trophies. Yes. You don't have any other excuse. Each and every single game you must take it as a By final. playing APR, it means that you have to win. Automatically. To be the best in the league. Being good or bad, Yes. everybody must not set us apart. We should have to make sure we come back together and make sure we get each and every single point that counts for us. You get? So the three persons you want to mention so that you can tell us thank you for helping me to achieve this. Just mention three. It is not creating a conflict. No, it is not conflicting people. Just mention three. One is Coach Fred at the Nightwear. Coach Fred. Then there is Coach Brian. Senyondo. Yes. And automatically the head coach of the national team of Uganda Cranes. He's always on us. He asks us to always do our best. Yes. And time and again, wherever things are not going on, he calls, finds out, and he encourages us always to make sure we train. Doing extra training is always what motivates us to do time and again. So I can say the national team coach, Brian Senyondo, and Coach Fred United. Those are the best people I can say. They have really done so much for us. Yes. Before letting you to go in your next plan, just compare our league to your previous league, Ugandan league. Just compare Ugandan league. There is no much difference because you see everyone plays football and everywhere that you go where people can control the ball and pass, you see there are always different kind of players that they have different tactics that they make everyone to enjoy the game, of course. Yes. Rwandan league is like I can say, they can allow you to control, you do what you want, but Ugandan league is too physical. You receive the ball, they're receiving with you. But here? Yeah, you can control and do anything you want to do with the ball. Yes. You get, that is it. So now what is your next plan? You've been here enjoying this treble, title, sweet title. Now what is your next plan? Come on. I am really having too much plans, but of course what I really come for in this second round was to come and establish myself and I see how I'm going to begin in the next season. So I know now what it takes to be in APR. I know what it takes to play in Rwandan League. I know what it takes to get out of this place. So that is just my target for next season. I don't Love know. me and loves the others. I don't know any single language. You should know it. You should know it. You should know it. Love me and loves my people. Ngunda ungundira abantu. Ngunda ungundira abantu. Loves me and loves my people, my friends. Ngunda ungundira abantu. Ungundira abantu. Yeah. All right. Hakim Kiwanuka, as a player, how or have you lived your teammates? How about the team leadership? So just comment on the two. Yeah, the leadership is doing very well, and we are very thankful and grateful. And to my teammates, we work hand in hand, and we are a team. Yeah, they are a good team. By comparing the APLR with the Ulysses Club, what is the difference? Which one? Ulysses Club, the club you have been coming Villas. from, yes, Villa Scott, and APLR. What is the difference? Try to compare. Oh, the difference is life, even in the pitch. Oh, all teams are good. Yeah, the other one is good in Uganda, this one is good in Rwanda. They are both giant teams. They are giant teams. Yeah. My choice. This current team, simply. In the chat, you reject it and then you come to APR. Why do that? Just because APR is a giant team. So I had to do my decision to come to this club. Pardon? Oh yeah? Hakim ati ibintu by'ibifaransa wapi? Hakim Kiwanuka. So by now, what's your next plan? Just to help the team qualify to the group stages. That's our main target. Yeah. And with God, we shall do it, inshallah. The two person you want to mention to say thank you for helping me to win this title. First of all, God is the first. Yes. That's my teammates, the management, and our fans. Thank you so much. Thank you, Hakim Kiwanuka. Thank you too. urabona hakwiye guhindura iki ubushize ntabwo byabashije ko mujya mu matsinda ubu urabona hakwiye guhindura iki nakubwiye ngo dufite ubuyobozi bureberera ekipe bureberera abafana bazi ibintu by'umupira bro ubwabo icyabaye ubushize bafite ibintu bazakosora kugira ngo abafana twe twishime
kandi ndabashimira cyane ko baduha ibikombe bitatu uyu mwaka. Ndashimira Fandedeo, ndashimira CDS w'icyubahiro Mubaraka Muganga, ndashimira Kabarebe chairman w'icyubahiro, ndashimira abafatanyije na Deo kugira ngo tube twatwara ibikombe bitatu. Twe nk'abafana turishimye, baraturebera buri munsi, tuzatwara ibikombe nk'uko n'ubundi twari ibikombe bitatu. Iki gikombe uragitura nde? Iki gikombe ndagitura mbere na mbere, ndabanza nyiture mbere na mbere kuko ninjye wagize amahitamo meza. Nakubwiye ngo nayigize amahitamo meza. Nakubwiye ngo nk'iyo abari umuvandimwe Christella wenda akayagiriye inama bamuhaye inka nonaha, ariko nta mahitamo nagize njyewe ubwanjye nyenyine. Ndagira nigurire fanta niba ndi bwagure n'akanyama nk'ayiye kuko nagize amahitamo meza. Nakubwiye ngo bamwe mu twafananaga muri iyo kipe bo bari mutabera, bagize discipline, bateranya amabuye, bari gukurikiranwa n'inzego, ariko njye ndi guserebura ibikombe bitatu. Jewe rero ndabanza nyiture famille yanjye, nyituye chairman wa APR Deo, nyiture CDS Mubaraka Muganga n'umugabo nkunda cyane, nyiture Kabarebe, nyiture Afande Richard Karasira. Ndagitura Afande Richard Karasira. Ndabashimira cyane bose, ni igikombe ndagitura ingabo zose n'abafana bose twafatanyije uyu mwaka wose urugendo twakoze. Nibo natuye gikombe kabisa. Oya ubumise mbimenya. Icyo nakubwira cyo ndishimye, abasilamu baravuga ngo alhamdulillah rabbil alamin, abakristo bavuga ngo Imana ishimwe, nanjye navuga ngo Imana ishimwe kandi alhamdulillah. Sarupongo rero utwaye ibikombe bitatu, mu by'ukuri ibintu biri exceptionnel, mu by'ukuri ntekereza ko nibyo wifuzaga avuye muri equipe ya Hotspur, uvuga ati ngiye waba w'ibikombe kubibonye urakurikizaho iki? Kuva muri rero njya muri APR aba yari umuntu wabingiremo inama, ubu none nahita muhinga. Umuntu abarweye hari umuntu wangiriye inama yo kuva muri rero njya muri APR namuhinga, ariko uwo muntu nawe uhari kuko ari umutima nama wanjye rero wangiriye inama. Unabibonye ikipe itari ku murongo, ikipe amabuye warabibonye, abamwe nabonye abafana mwe ngo barafunze kuko ari ngere wagize icyo gitekerezo. Ndava hangange nigurire burusheti cyangwa se inkoko bitewe n'ubushobozi bwanjye, nigure na fanta, mvuge ngo nibwo bwa mbere akiye ubwenge bwanjye yaba yaratekereje cyane. Byagaragaye ko nakoresha umutwe niyogoshesha, ahubwo nkoresha umutwe ntekereza. Akaba nagize ni nyamibwa, ndishimye cyane, meze neza. Bamwe mabafana twari turi kumwe iyo ngiyo mu Nzove, numvishe ngo barafunze, sinzi ngo bateranya mu bisi, nshaka kumenya ibyo by'ubundi discipline kuko ngewe nago ibyo bintu simbibarizwamo, ariko nago nabaseka bavuga ngo ngo umugabo mbgaseka imbohe. Singiye kubaseka, ariko nanone niwishora mu bintu uzi yuko ari ibintu bitari ku murongo ukabihanirwa, ndumva nta kibazo kirimo. So ngewe ndishimye cyane, ndi guserebura ibikombe bitatu. Ndishimye, nakubwira ngo nagiye mu bihugu nka Tanzania muri Sekafa, tugarukira finali, ngereyo kuri match ya Zamu, ndagarutse mu Rwanda twaye ibikombe bitatu. Mu by'ukuri ni ibintu byiza cyane. Uyu munsi iyo kipe yatwaye icyo gikombe, nari kubona message nyinshi cyane zimbwira ngo wabusanyije n'iki, wabusanyije n'amahirwe, ariko ubu none nicyo kintu ndi kubona ku mutima nama wanjye rero tigeze uncuka. Nagiye mu ikipe nziza, ndashimira abafana b'ikipe ya APR, ndashimira ubuyobozi. Iki gikombe ndagitura abafana twakoranye urugendo kuva kuri match ya Etincelle kugeza kuri match ya Musanze ya nyuma, n'abafana bagaragaje motivation ku bakinyi. Ndagitura abayobozi, n'abayobozi babonye yuko bagerageje ibishoboka kugira ngo baduhereze ibyishimo. Wabonye basezera umutoza, wabonye ko ahinduye ubuyobozi haza ubundi. Ni ibintu byose ubuyobozi bwa APR, nakubwiye ngo ubuyobozi nka Real Madrid bwashaka ibyishimo ku bakinyi, bwashaka ibyishimo ku bafana. Turabashimira cyane. Iki gikombe ndakibatuye bose, ndagitura CDS Mubaraka Muganga chairman w'icyubahiro wa APR, ndagitura Kabarebe, ndagitura abajenerali bose, ndagitura abasirikare bose. Iki gikombe kidushimishe twese muri rusange. Navuga yuko ni ibyishimo, nagiye mu ikipe twari ibyishimo bitwaye ari bitatu. Navuga yuko navango reka naye niryamire nyine nzizeri. Ino shampiyona yagaragayemo ikintu bita competition, Rayon Sport ikabashyiramo amanota 2 akajyamo rimwe ejo mukayakuramo, kugeza ubwo imikino 3 ya nyuma cyangwa 4 ya nyuma hari atarasobanuka ikipe itwara igikombe. None finally APR iragitwaye. Ni shampiyona wabonye gute utazanyemo amarangamutima? Nakubwira ko ni shampiyona ari ikomeye, na amakipe yaba yo mu ntara yaba y'Ikigali, na amakipe yubatse ku buryo bushoboka. Ni ikipe ya Bugesera yagaragaje ko ifite umwata kushaka gutsinda ibitego 17. Ni ikipe za Musanze zagaragaje ko ziri concentré. Na amakipe yose yaje muri shampiyona yarakize imbaraga. Nakubwiye ngo umupira Nyarugenge umaze kumenyekana. Ibintu nabonye abantu bavuga bumvira ibintu ku maradiyo ngo umupira ngo bateguye ibyo bintu mubireke. Umupira uri mu kibuga, umupira ubera ku karubanda. Kandi sinogeze kuvuga ngo umupira ngo ni nka nyashi, ngo umukobwa ufite nyashi uciye uramubona.
umupira udafite nyashi nyine ni ibintu bigaragara urajya gukina nka finali ukabwira abantu ngo amezi abiri ngo nimugira ngo tuzareba ngo prime kandi ngo bagiye gukina finali igikombe cy'amahoro ni ikigaragara ko na motivation y'abakinyi bigeze babona nabonye kapiteni ikipe imwe nashaka kuvuga ngo ntago wakora ushonje uwo ndakuvuga ni muhire Kevin yabivuze iyo interview mwese mwarayibonye none se urajya kuvuga umuntu ngo mutume igikombe nakubura ko Rayon Sport yafite amahirwe ko kwakira cyo gikombe uko nibwo bwa mbere twagize apera yagize umutoza ufana Rayon Sport urabibonye twamaze guhura ku mukino wa kabiri aravuga ngo umutoza mwiza muri ngo umukinyi mwiza muri championnat ngo ni muhire Kevin mu by'ukuri nkari ibintu muhire Kevin yakoze nkabibura rero icyo nakubwira ngo twagiye tubona amarapesoma agiye akora yashakiye Rayon Sport nta kitagize kabisa tugiye kuvuga ngo barategura bavuga ko Rayon Sport yategura umutoza byarangiye nawe bamwirukanye rero haza abandi niwe mpamvu dutwaye igikombe n'ibintu navuga ko championnat ikomeye cyane Sarupo ikipe yawe warayibonye ibahaye ibikombe bibiri bitatu ko bigabanya bitatu kandi mukeba abashinja ko indege itagizima ekipe yawe ubonye hano ni iki wasaba ubuyobozi ese urabona hari aho imbaraga mwakongeramo cyangwa aba barahagije amatsinda muhora murota muza mbere na mbere navuga yuko umuturanyi ugira ishyari burya yanaroga niba udashobora kumva ko natetse inyama ukaba nazo watetse umunyobwa ukavuga ngo umuturanyi wanye ko yatetse inyama ibyo ni ibintu Rayon Sport kuravuga ngo amatsinda barebye ibintu byabo twe turi mu bintu byacu nitujye mu matsinda rihamudurira nitutanajyamo tuzajya mu mwaka utaha tumaze imyaka uyu wa kabiri turi gukoresha abanyamahanga turi gutegura ibintu byacu kuko umuturanyi ari kugira ishyari iyo ni ishyari kandi ishyari ririca wakagira Imana we navuga yuko twe turi gukora ibyacu ndasaba ubuyobozi nakuye ko ubuyobozi bwa EPR buri concentré kujyana n'umupira bazi ikintu kijyanye n'umupira bakora ibishobora kugira ngo abafana twishime ndakeka bazi ahantu byapfiriye umwaka washize ubu bazengeramo imbaraga tunasenga tunasaba ko amatsinda yajyamo ni byiza tutanajyamo kandi twebwe tuzareba umwaka utabizakunda yego Sarpongo uyu mwaka na Sarpongo uwo mwaka nyine utaha batandukaniye uyu munsi utwaye bitatu twitegeye iki umwaka utaha creativity yawe niye muri uru ruhande rwo gufana twabonyemo abafana bazana innovation abasiri bandi abona mu yandi ma equipe wowe uzaba umeze ute ubu nakubwira ko ngiye inzira zanjye ziri kwekereza Kanombe urabibonye umwaka washize njya muri Sekafa urabibonye njya gukina na Azamu umuhanda wanjye ngiye kuva ahangaha nitegura kujya i Kanombe narakubwiye ngo ari ikipe tuzaheka iyo kipe kuyeka byo nta kibazo ariko yitegure yuko aho tuzayiraza ibiheri byayiga nta kibazo kuko tuzatwayihetse wayiheka amapyisi waya nibyo nose ni uhetse umuntu ni service ngiye muhaye nose azaneka kandi namuhaye service aho nzamuraza ninjye ubishaka aho namureka amapyisi ni uburenganzira bwanjye umwaka utaha niteguye neza nakubura ko ikipe ya APR igiye gusohoka nkuko yibonye umwaka utaha nasohokaye nayo n'ubu nabwo nzasohoka nayo mutwaye igikombe kuwa gatatu ntabwo ari muri weekend abakunzi ba APR uwashaka kubavumba yabasanga uradusanga Redison udusange za Marriott sinzi ni none none wagira nje mukasikata nje ndumure niba ufite ubushobozi uza za Redison cyangwa za shutazi na ahantu tugiye kujya gusohokera tugasesengura iby'ibikombe bitatu aho ngaho nari nkubwiye kwinjira ni senkani ni winjira wishyurire unogezamo indano mbwire nta kibazo urakoze cyane nkundira abantu tashi